dusohoje ikaze nanone kuri birakorika amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Hari abantu batwarwa amafoto yabo, ibi bintu ntabwo ari ubwa mbere mbivuzeho, ariko mujye mucunga neza cyangwa se mukurikire neza ibyo navuze. Ku kintu navuzeho ntabwo mvuga ibyo gukoresha bimwe. Hari umuntu utangira yumva kumva mvuze ku kintu navuze ugahita avuga bino bintu birasa. Hari abantu bafite ubute nk'aho nta kibazo kiri mu buzima bwabo. Ubona arakubwira ngo ko ibintu bivuga ko iki kintu ari byinshi nakoresha ikihe, sikurikira, wumva ibyo navuzeho. Ndakubwira icyo ukoresha kandi ntazi ikibazo ufite. Ushobora kumbwira ikibazo ufite ukagira bimwe utambwira. Ntabwo ari kwambwira ibyawe byose ngo ubisoze. Hari ibyo ugira isoni zo kuvuga, hari ibyo dukora mu buzima bwacu byonyine, hari ibyaha dukora bikadutera isoni zo kubivuga. Ubwo rero kurikira, ugende wumva icyo navuzeho, hanyuma aba ari wowe wirobanurira. Hari abantu bagira ubute akaza akambwira ngo ntondekaniriza ibintu nakoresha kugira ngo iki kintu kimveho. Nzi uko byagenze se nshuti yanjye, uko wabimbwiye wambwiye kimwe cya kane cyabyo, ibindi bisigaye biragenda gute? Ni nkubwira ibyo ukoresha kandi utambwiye buri kimwe cyose? Sinkeneye kumbwira buri kimwe cyose oya, ahubwo genda wirobanuriremo ibyo wakoresha. Bino bintu ntago sintegura video ndende, muzi impamvu? Teganya ko mu bantu bankurikirana hari abantu badafite mu megabyte ahagije. Hari umuntu waguziye igiceri cy'ijana, uwo nguwo muha agaciro. Hari abagira wifi, hari abaguriza ukwezi. Buri wese rero nteguriza video namushyizemo. Wowe igiceri cy'ijana, reba ku byo navuzeho. Igiceri cy'ijana gishobora kureba video eshanu hano zikarangira. Serious, bitewe n'izo baguhe. Keretse abantu bafite simukadi zihabwa amamegabayiti makeya, ariko abantu bafite simukadi zihabwa amamega menshi, igiceri cy'ijana kireba video eshanu. Ngiye ubwanjye narabigenzuye, ibintu mbabwira mbizi neza. Niba kireba video eshanu rero, byanze bikunze urebye ku icyo navuzeho, ubu maze gukuramo ibyawe, si byo? Mujye mushiri ku bute mbano ni bamwe n'indembe none ngo twagiye. Ukaba uzi ko bagutwaye ifoto yawe, ubizi neza. Hari abantu batwara amafoto buri munsi, kandi ntago tuzareka gupostinga ngo kugira ngo batazatwara amafoto yacu. Oya, nta nubwo tuzareka kugaragaza. Niba ukunda gupostinga ari byo bikuruhura, postinga, ariko cunga sana. Niba ufite amakuru y'uko bagutwaye ifoto, postinga, wabanje gusengera ifoto postinze. Postinga warangije guheza iyo myuka, mbese postinga warangije guhuma amaso abantu bazisanze basanzwe bazitwara, bahuma amaso mu isengero. Bisaba se gufata ibindi bintu mwagize ngo oya rwose, bahuma amaso. Kuko hari umuntu uza kuri sati yawe nta rukundo agufitiye, kandi akaba ahora ayireba acunga ko hari ikintu ushyiraho, afite ibyo yishakira. Nyine abo bantu babaho. Gusa ntago mujye mutandukanya ngo umuntu ureba stati ntagire ikintu avuga. Ntago abantu bose bagira imyanya yo kwandika ku kintu wa postinze. Hari ukuntu dufata ibintu byose tukabishyira mu gatebo kamwe. Oya, nk'ubu umuntu akareba stati yawe nta mwanya afite. Icy'ingenzi ni uko abona ubuzima bwawe uko bumeze, akavuga ati wawu, uwiteka kubihererwa icyubahiro. Ntago hari ukuntu abantu bavuga kubera icyo areba stati ntagire icyo avuga. Hari abantu batagira akanya. Nanone ibintu byose ntitukabishyira muri byacitse. Oya, hanyuma bashaka no kuyibona mu bundi buryo, bashaka no gushaka no kwitana bakagufotora, ariko bakagufotora ntubimenye. Amafoto buryo aboneka baratandukanye. Genda ufate ifoto yawe, nshaka no kuba nayo ufite. Hari abantu batakigira amafoto, batakigira amalbum, uyikure kuri mashini birashoboka cyane, kandi ntabwo ari amafaranga menshi. Usenge, ufate iminsi yo gusenga ufite iyo foto yawe, usengere ifoto yawe n'ibyayikoreweho byose. Ni urusenga isengesho ry'iminsi irindwi. Muze mujye musoma Bibiliya murebe imirongo yabafasha. Hanyuma ubukore iminsi irindwi. Ya minsi irindwi ni isoza, ariko usenge isengesho rijyanye n'akababaro maranye igihe, rijyanye n'ibyo ukorerwa kuri ya foto. Ni icyangiro ufite kubera ayo mafoto bajyana, mbese ikintu icyo ari cyo cyose wowe ubona. Nusoza ya minsi, ufate tungurusumu uyizengurutse ku mubiri wose,
ugende uyitere ya tungurusumu nimera uzamenye ko ibyo bagukoreye byagushizeho ya tungurusumu nibora uzamenye ko ibyo bagukoreye bikiriho wongera ufata indi minsi mpaka uteye tungurusumu ikabe mu kamera ni ukuvuga ngo umubiri ufite ikibazo umubiri urunzeho bintu cyane cyane by'ibirozi ntabwo ushobora kwikuraho ikintu wenda cyari kiri kuguhumanura ngo gitere kimere ahubwo kirabora mwakoze kubana nanjye ukunze ibyo mbagezaho kora subscribe like na comment sharing no kubandi ndabakunda cyane imana ibarinde.